muna. Ndakamne wakinga gitifu ikanzu utumva ntabwo natona nayo wangu. Eko sekiri wanze kundi na mani. Ariko se rusa imbere twicariye hanga twaje mu nama gitifu wacu gitifu twaramwitoreye ndashaka tuzanamwegura kuko urasi gitifu pe nanjye ndabiramya mwamutoye ntaraza kubina mwana gitifu none saa 10 n'igice zirageze iya watanga itari kugira Emoji bangu washaka ubindura umutene iyi. Eto ziba turamwenya yabazinyaje Gitifu uri kuvuga gitifu agiye kuza mwe muti. ariko tuzira nitutazuba twadukorera Gitifu yandira. Ngoye mutene bagari kameze nabi. Reka nicara aho bari barakuba. Reka mukore. Aha. Ndaje ngiye mu nama y'utugari n'imidugudu ngiye kuvugana n'abayobozi b'imidugudu ndaje sawa ko muterani hano mwese muri aho Turaho giti ariko ikibazo ni inzara umva inzara imeze nabi. uragira ngo mbigire ne Saki nayo urebye nk'uko uri umuyobozi wareba ukuntu watugenza ureba n'abaturage barakonde tukaba twabona ibyo kurya. iki kintu ntabwo ari igisazi ni igisazi pe Gasare bikurya wandikira. ninde usaba Ariko ubundi umusanga teka usaba sinjye ntabwo ndi umusazi Jewe reka maze bagenda ari wowe mbona wasaze udura uko kimeze gusa. Njye reka maze mbabwira urumva uru runtu n'urusazi rugenda. ceje kaho Buri mibico wanu. Ibyo uvuga ngo ceceka urabizi. ninjye ututse Atari ariko giti nawe wazagereka kwijijisha. Mwiyana bandaya. Ubundi urenda usanga umwana we mbi. ninjye ututse ninjye ututse ntabwo ari njye Kabiri nkuru mbi wa kiraro ndakwiye. uzi ko ndi giti w'akagari Sorry giti ntabwo ntabwo. Numvaga nyine ushande ni muri modo mbi. Ariko nyine wanyihangane. Bitewe nuko ubona nyine ibintu babimeze. ziba rero Urumva ngo urazunuka. Ubuse uwo musomba y'ikizira giti. Ntabwo we wafumba. yewe niza amashuri yanjye Ngajyana amashuri nawe uzayarisha. amashuri nawe ntabwo waba ubona ngora gufunga umukanda Ariko mukaka uri kuri mumbareba ibintu ari kuvugana. ndetse wa muturage iyo mba nari gitifu iwacu nta muntu wigeze yiyahura iwanyu bariyahura nagutegereje none niwe wantegereje Twaguhaye kari bicara rero. urakoze Bakorwe mu nda ako kazi ukora ntabwo wakagombye kuvuga ariko kumve ngenda kubwiye ngo satani kaza n'ifuro mu maso. Wowe ridubana agatsinda agenda akagura inkweto za 800 ngo kandi aherekana ibintu maze kubona muceceke gakibuka n'ibice wandura. kandi umudugudu w'uru nkazi niwe urimo n'umwanda ariko se giti ntabwo uri kubona n'umwanda afite Kandi avura inyama z'inka. ntabwo nabera pale satani kabisa ninakwambia bagoramye ngo imihorera Kakora ngo tuwanga. ibi ni ikiwambaye Ingwe na Yesu. wawe wowe giti wakijyanye imbere Siyumva n'ibyo ukuntu umudugudu wawe usigaho ubunuka. Reka ahubwo yeze imyanda uvuga ngo muceceke ceceka twumve ikibazo gitifa. tugiye kumva ibibazo byanyu reka nkubwire ikibazo cyanjye rero giti Vuga cyane ariko na gitifa byumve kuko hari n'abandi kubyumva. vuga uhaguruke giti Dutanga ikibazo wahagurutse. sibyo iki kibazo cyanjye uyu mugabo sibyo Kagaburirwe ngo noranga. uyu muyobozi Kandi urukomeza kumuronda vuga ikibazo cyawe wowe jewe ndimo ndakubwira ikibazo cyanjye sibyo uyu mudugudu nyine abaturage biwe Iki mbese ndaceceka baraza giti urimo urabyumva bakaza mu mudugudu wanjye bakaza guteza umwanda kandi urabona ko gifite umwanda kandi avurira inuro wanjye. Kandi giti ndacekana ikibazo cyanjye. kereka cyane dukemura icyuyu nguyu Ariko giti mwe mwana kumva mukunda n'icyanjye. mwamuhaye ijambo Ingwe na Yesu umudugudu w'uyu muntu urimo umwanda birabyumvikana umwanda kandi dore nawe umwanda uramugaragaraho Kagaragara mu muhanda wa nuru. Giti nukomeza kurukana ndagukoramo umwuka. nta kuntu waba uyoboye abaturage ugira uyu mwanda wowe nta mwanda bagira kandi iyo ejo bundi nagiye no kwishyura barwama Ubwo n'amazi wambwa. Urenda usura wowe nigeze. ceceka uyu nguyu afite ikibazo avuga rata wivugire Giti nanjye nibyo bari kwenda kuvuga. uko bigaragara rero gitifu nawe ngenda uyu nguyu Agende mu mazi wa nuru. kandi ntabwo we twaguhaye afite umwanda iwacu nta muntu wigeze yiyahura iwanyu bariyahuye se reka mbwire satani reka mbwire nuze we reka mbwire ngenda kubwiye ngo satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho bibaha imbaraga nawe tumwoze Ariko murakoze giti niyi mbwa ceceka ibintu igitekerezo avuze nico
tugomba kuza mu mudugudu wawe tukakoza tukanakwambika tugakorera isuku ntabwo ibyo byemeye giti ntabwo ibyo gihe nabyemeye ni gute iyi nyana y'imbwa yaza uri gutukana ni satani wari uneye urimo uratukana ni uyu satani wari uneye nahamagara polisi zikaza zikagutwara turamujyana n'ubundi wibuka ko ndi umuyobozi w'akagari giti nacecetse aribuka ko twese turi hano Ziba. abayobozi nta wundi afite ikibazo ikindi kibazo kandi wowe nabibonye ivugire radiyo murakoze ikibazo cyanjye gifite intege nkeya rwose hamagare polisi hamagare polisi nanjye polisi ndayitinya nanjye icara rero watuje koko ikibazo giterekeye kure ureka mbanze ni kuyumva yabanza avuga ikibazo cyiwe ugenda najya afite zo kurwana ikibazo mfite ntabwo ibi nabyemera giti ntabwo ibyo nabyemera ndahamagara polisi ariko se giti ntabwo nongera ni masakuza wa musowe gasohoke mu mwuka wa mbese wowe kandi akumaramo umwuka ceceka ivugire radiyo ikibazo mfite uruyuzi rwanjye rwambukiye mu murima wo kuno mugabo kandi aho rwereye ku murima w'uno mugabo niho hazaho imyungu myinshi ngenda urana urwanda ubwo mwadukize murakoze ndetse ntabwo ubona ko ino nurumbo zisa nk'irya imyungu yawe nyine dore uko kimeze wowe uruyuzi urarusarura ntabwo urusarura ibara rwanjye tutajya no kuri polisi gitifu wikwibaraguza dore ino nurumbutsi nongere ceceka n'ibibazo byawe twabirambiye tugiye kubikemura namugenda ushaka ikibazo mfite ikibazo vumbura nawe vuba vuba turabona turashaka giti ariko ndumva nawe satani ikibazo mfite ni uko uyu mugabo azatugora kumwoza kuko imbagara zaranabuze kozwe umutima wa nuru ariko nanjye inyunganizi amasabune kandi gahenda kandi nkabona azajya hagati kose ibibazo byanyu nabyumvise tugiye gukemura duhereye kuri uyu nguyu mubwire mbaye nanga igitekerezo kuri uyu muntu uburyo twamwoza giti ntabwo n'inyana y'imbwa yahaguruka urumva ugembere ave ave ntabwo ibintu nabyemeye ngiye guhamagara polisi nta bindi nta bindi urabona igihe ino ngegere yahereye iteza urusaku itubuza kwiyumvira inama neza nguko rwose dore uko ngize yaguhaye imana kahaguruka wa nuru nanjye ndaza kugira uko nguko uracyavuga ikintu zawe kandi wenda ndaza kugukuramo umwuka iwacu nta muntu wigeze yiyahura iwanyu bariyahuye aho ndashaka kwitarira nkigira kwa muganga kuko dore ukuntu reka mbwire satani reka mbwire ntuze we reka mbwire ngenda kubwiye ngo satani ni ibiremwa by'imana yashyizeho ibaha imbaraga ntabwo nabera pari satani kabisa ninakwambia ndimutwara sibo ndanigendeye reka giti ntabwo wasiga muri bino bibazo byawe itisha murakoze kwa mungiza ukunguka ni nawe wende kino namuraje kuyipfiramo murakagwe mujyo